Bumwe mu buryo bugezweho bwo kongera ibiro n'imikaya ni ugukoresha amafu akungahaye ku byubaka umubiri azwi nka whey protein anyobwa mu buryo butandukanye. Yego ni nziza zidufasha kubaka umubiri vuba. Ariko se, kuki nta uvuga ku ngaruka zayo? Ni ibiki ukwiye kumenya mbere y'uko utangira gufata aya mafu? Wari uzi ko hari ingaruka zimwe abakora aya mafu batazakubwira? Ibi nibyo tugiye kugarukaho mu kiganiro Le Monde cy'uyu munsi. Ni ikiganiro cya GENESISTV nitwa Beric Munyeshyaka. Bahaye ikaze. Kubifuza kongera ibiro no kubaka umubiri, imwe mu nzira zoroshye ni ukwifashisha amafu akorerwa mu nganda akungahaye ku byubaka umubiri. Mu maguriro yuzuyemo mujya muyabona. Bamwe bakubwira ko mu gihe cy'ukwezi gusa ufasha aya mafu uzahita wubaka imikaya uko ubyifuza, ariko se nibiki ukwiye kumenya mbere y'uko utangira gufata aya mafu? Wari uzi ko aya mafu ashobora kugutera ibibazo by'impyiko, umutima, umwijima n'ibindi bitandukanye? Ariko se ko akorwa ku bikomoka ku matungo nk'amata n'ibindi bihingwa bitandukanye, birangira aya mafu aduteje ibi byago gute? Reka tubirebe. Reka duhere ku kibazo cy'impyiko. Iteka iyo ufashe aya mafu ashobora kuguteza ibibazo by'impyiko bitewe n'uko yongera ikigero cya ire, ibi bigatuma hakorwa inkari nyinshi. Ibi bitanga akazi kenshi cyane ku mpyiko, bigateza utubuye mu mpyiko. Iyo dukomeje gufata aya mafu yongera imikaya n'ubunini bw'umubiri igihe kirekire mu ngano nyinshi, ibi bishobora kutuviramo ibibazo by'umwijima igihe nyiri ugufata aya mafu adakora imyitozo ngororamubiri. Impamvu nyamukuru ni uko proteyine dukura muri aya mafu ihita ijya mu mwijima kugira ngo izitunganye. Ibi birahunaniza kuko bimeze nko kunywa inzoga nyinshi. Uko dufata proteyine nyinshi igihe kirekire tudakora imyitozo, tuba duhaye akazi kenshi cyane umwijima. Si umwijima gusa wangirika, ahubwo gufata amafu ya proteyine menshi mu ngano nyinshi igihe kirekire bitera ibibazo by'umutima. Ibi nk'uko byagaragajwe n'abahanga n'abashakashatsi batandukanye, bagaragaje ko proteyine ku kigero cyo hejuru ifitanye isano no kongera ibinure bibi mu mubiri no kuzamura igipimo cy'amasukari. Ibi byose bigatuma umutima ukora nabi. Ubusanzwe igipimo cya pH cy'amaraso yacu kiba kiri hagati ya 7.35 na 7.45. pH ni urugero fatizo rwerekana ko ikintu runaka ari acide cyangwa se base. Ibi bikagendera ku mubare wa atomi za hidrogen ziri muri icyo kintu. Kugira ngo bisobanukirwe, ubukare bw'urusenda akenshi buterwa n'uko rugira acide nyinshi muri rwo. Iki gihe urusenda pH yarwo ibarirwa muri acide, naho amata akaba base. Iyi niyo mpamvu uwariwe n'urusenda amafunguro yitabaza amata. Muri make ni nk'uko tuzimisha umuriro amazi. Iki gipimo cya pH kiva kuri 0 kikagera kuri 14. Uko umubare uba muto bisobanuye ko ufite igipimo cya acide nyinshi, naho uko uba munini ukaba base. Abize ubutabire barabyumva cyane. Iyo rero dufasha aya mafu akungahaye ku binyabutabire bidufasha kubaka umubiri nk'amata yatunganyirijwe mu nganda, ibi byongera igipimo cya acide. Nibura amata agira igipimo cya pH kiri hagati ya 6.5 na 6.7. Ibi bituma yifitemo acide nkeya. Uramutse unyoye aya mafu inshuro nke, iyi acide yaba nke ntacyo yagutwara. Bimeze nko gushyira gatonyanga k'urusenda mu isafuriya, ntacyo kagutwara. Ariko ushyiriyemo udutonyanga 200 icyarimwe, ikigero urusenda rwakurya. Ni nako bigenda kuri aya mafu ya proteyine. Uko unywa nyinshi ku kigero cyinshi bizatuma wongera ikigero cya acide mu maraso. Ibi bizaba bibi cyane kuri buri rugingo rw'umubiri. Tugirwa inama yo gufata aya mafu ya proteyine ku kigero runaka ku buryo tutarenza izikenewe n'umubiri. Ni byiza kwegera inzobere mu mirire ikaguhugura ibipimo ntarengwa ukwiye gufata n'imyitozo ukwiye gukora igendanye n'imyaka ufite. Ikiganiro Le Monde cy'uyu munsi nahatugihiniye ni ikiganiro cya GENESISTV nitwa Beric Munyeshyaka. Mbifurije kugira ibihe byiza. Reka tuzasubira ubutaha. Ciao ciao, hasta la vista.